Thank you.
shangiye mu ramyete. Oh, ni byiza cyane. Ndabyishimiye. Wenda ejo bundi nshobora nko gukenera umuntu nashyiramo muri ibyo ndi gupanga gukora. Avuga Dora, birashoboka ko twahura ko mfite shooting ya mbere. Ubwo, mana. Nshatse ukuntu mbura mbikunda. Noneho ko bari wowe ho rero. Wabimbye. Ndanshimisha kuruta. Numva nabijya mu mwanya. Twamenyanye. Buriya Imana ikora ibyayo. Tuzagera kuri byinshi byiza. Shano kuri Imana ikadufasha. Nyine mbese bibe byiza kurushaho. Mbese ningushaka nkubone nimwifuza iruhande rwanjye nkubone ni ukuri byanshe. Dora nta kintu uzambura nari mfite. Ndakeka mu nshingano nari mfite ugomba kuba mu bantu nzajya ntekereza cyane buri gihe. Hari ibyo najyaga nkora ngomba nawe kugushyira muri ibyo bintu kumenya umunsi uko bimeze. Dora ameze gute, ameze gute, yiriwe gute, aryamye gute. Nari nkeneye umuntu umeze gutya. Ni nyine umuntu yitaho akambaza uko naraye, akambaza uko naramutse, mbese kamya nariye, kamya ku kimwe cyose. Sinzi icyo nabwira Imana. Ako ni ko kazi kanjye. Ndakeka nzabikora kandi nzishima. Sinzi uko nabikubwira. Nishimye sha kandi ndakubwira. Yuko ikintu cyose washaka kumva nta kigufasha mu Dola, thank you. Oh. Wow, Dola. Peter. Yon. Dola, almost. Yeah. Akwai ndabona musatara. Ndabona hari ahantu umuze ariko sindi kwibuka neza. Ni Santa Rosa. Santa Rosa? Santa Rosa? Oya da. Sutuye muri iki karitsi? Yego. Yego. Hano hirya gatoya.
Thank you.